radio ijwi rya rubanda. Uruhare rwa planification mu kugira ngo icyaha cyitwe ko ari genocide. Ese hashobora kubaho genocide nta bayiteguye? Impuguke mu by'amategeko mpuzamahanga zihera kuki zemeza ko nta genocide ibaho idafite abayiteguye. Reka dutege amatwi igice cya kabiri cy'ikiganiro radio ijwi rya rubanda yagiranye na Professeur Richard Rukambanda asobanura ku buryo burambuye filozofi ijyana n'icyaha cya genocide, anerekana ko bidashoboka ko habaho genocide idafite abayiteguye. Urakoze cyane, uduhaye ibisobanuro birambuye birebana n'icyo kibazo, cyane kuba unatubwiye kuri filozofi ijyana n'icyo cyaha cya genocide n'ukuntu byavutse. Utunyuriye muri make ku byavuzwe n'umugabo witwa Raphael Lemkin wanditse muri 44 Access Rule in Occupied Europe, aho muri chapitre y'ikenda yavugaga ibirebana n'ibyo bya genocide, ijambo nyine yacuze icyo gihe kubera ibyari byarabahereye mu Budage. Nagira ngo mpereye kubyo uvuze ngusabe wenda kudusobanurira neza. Ntabwo nsobanukiye impamvu niba byaragaragaraga yuko planification ari ikintu cy'ingenzi kugira ngo icyaha cya genocide kibe genocide koko. Impamvu muri convention yabaye ndakeka ko ari 52 ya Geneve yashyizeho icyo cyaha ku mugaragaro, impamvu iyo elema itafashwe ngo ishyirwe muri convention kandi mu mpapuro za Lemkin, Raphael Lemkin, no mu byagiye bivugwa byose mwayo mabaro yandikaga na za lobbying yakoraga muri Nations Unies, yarerekanaga yuko iyo elema ari ngombwa kugira ngo ubwo bwicanyi bise systematique bushobore kubaho. Igisobanuro ni iki? Sasa aho nawo nshaka gutangirira, ntabo bivuze ngo mu definition y'icyaha cya genocide ntabo hagaragaramo planification. Bigaragaramo biri muri definition ya genocide. Ikibazo nuko twibaza se umuntu ukora ijambo systematique muri area definition ya genocide bivuze iki? Ijambo systematique muri definition ya genocide bivuze uko ni nako uriyo mugabo abisobanura wanditse ya philosophy. Ikintu yise systematique kivuze planning. We ubu yanavugiye ati ecyo niba mushaka okugaragaze kubera ko urabona uriyo mugabo yashakaga ko bari abagabo baregwa genocide, bari abagabo babulani muri emaza za Nombaga. By the way, katubaze tubutse abantu batumva, umuntu wa mbere kwisi warezwe icyaha cya genocide akakiburana akanahamwa n'icyaha cya genocide ni umunyarwanda witwa John Paul Akayezu. Icyaha cya genocide mu manza z'ibyaha byakorewe abayahudi ntabwo cyari kiraba icyaha independent. Ni icyaha bomekaga ku ku byaha byakorewe abayahudi bakacyomekaho nkaho ari section y'icyaha n'ibyaha byakorewe abayahudi. So bwa mbere umuntu wa mbere wareze icyaha cya genocide ni John Paul Akayezu. No kuvuga icyaha kiracyari gishasha, ntabwo bitangaje kubona abantu basanzwe bakifitiye confusion. Ariko iyo mugabo mu bisobanuro bye yaravuze ati impamvu biriye byaha bigombye kwitwa genocide yarazitanze ni enye eshanu. Yaravuze ati cyambere muri 1994 Hitler n'abari abagabo bakoze ikintu cyiswe Steengruppen Death Squad, ikintu cyiswe T4 T ya kane. Yaravuze ati iyo programu yarakozwe, yarizwe, yabaye planifiye, ikaza gushyirwa mu bikorwa mu gihe cyo gukora cyo bwicanyi. Icyakabiri yatanze, yaravuze ati muri December kuri 12 December 1991 Hitler yatanze ikiganiro
baganiriye n'umugabo witwa ngo kuyihe tariki kuri December 12 1941 Hitler yagiranye ikiganiro kiri rekode cyasanzwe mu manza n'umugabo witwa Himmler amubwira ngo Hitler akonfirminga ko gazi gukwikira abantu bariya mu biriya byumba bya gazi ngo nicyo kintu cyari gutuma akazi koroha akanamubwira ati biranshimishije kuba ibyo byumba bimaze kubakwa uriyo mugabo Hemerike uriya Rafaeli aravuga ati iyo n'iki kintu kigaragariza neza ikintu mbabwira genocide planification noneho akanongeraho ikindi kintu avuga bwira yavuze ibintu bitanu akongeraho ikindi kintu ati muri habaye conference mu kwezi kwa mbere kuri tariki ya 20 muri 1994 iyo conference Hitler yayise Western Conference yatumiye abayobozi bwa gisirikare 15 iyo conference yayobowe n'umugabo Reinhard Heydrich na Adolf Eichmann ngo baravuze ati iyo conference mu bintu bavuze muri conference bayizeho barabitanze ikiganiro kirahari baremeje neza ko turi tayari noneho gukora kariya kazi gutanga igisubizo kiri finale amajwi y'aba bantu muri iyo conference barayagaragaje bakavuga ati ibintu niyo bitwa genocide akongera waje ikindi kintu tugombye kwibuka ko buriya bucyayi bugombye kwitwa genocide ati kuri February kuri mu kwezi kwa kabiri kuri 22 1942 Hitler we ubwe yaravuze ati ntabo tuzakomeza kuba abantu bazima kireka tumaze gukuraho neza abayahudi ibintu bitanu uriyo mugabo wanditse filozofi ya genocide arasubiza akavuga ati narababajwe cyane kubera ko bariya bagabo batarizwe icyaha cya genocide ku mwihariko kubera ko genocide ibintu bakoze mbere y'ubwicanyi bihuje neza na definition ya genocide kubera ko bigaragara ko buriyo bwicanyi bwabaye planifié mwibuke ko aba bagabo bose bakomeye baburanye mu rubanza muri urubanza tukunze kwita urubanza rw'abasirikare bakomeye n'abayobozi bakomeye rwitwa International Military Tribunal IMT ariko icyo cyababaje abanyamerika cyane nuko muri uyo rubanza kubera ari wo rwa mbere ntabo bareze bariya bagabo icyaha cya genocide mu gihe uriyo mugabo Rafael Lemke yari amaze kunoza neza filozofi ye amaze kuyandika amabaruwa atandukanye amaze kuyishyira mu gitabo cye neza bakavuga ati ni kubera iki abantu batareze genocide aho icyo kintu nkizanye kugaragaza planification ukuntu ikomeye muri filozofi ya genocide n'icyaha noneho reka nsubire kuri iyo discussion yacu twari dutangiye mu mugabye reka noneho tugende tape by tape kugira ngo abantu bumve neza ikibazo uko kimeze ino sawe avuga ngo tugombye kuinterpreta convention ya genocide uko yanditswe strictly bwana Inosa ngira ngo aho yarebeshe abone n'ubu tubyakurikiye strictly muri definition ya genocide bavuga systematique ikintu kiri systematique no mu kinyarwanda cyangwa mu gifaransa muri langue esanzwe
systematique bivuze ibintu biteguwe ntabwo ari ibintu mu kubitanye gutyo bikaza systematique bivuga ibintu bigenda bikurikiranya ni process. Ikibazo maybe twagumana muri langue ordinaire mu magambo muri discours isanzwe havuka ikibazo ati se systematique bisaba igihe kingana gute kugira ngo ikintu kibe systematique aho havuka ikibazo nekiye kubera ko ushobora gukora ikintu systematique umunsi umwe gusa process y'umunsi umwe ukayikora systematique bikaba systematique. Ese ni nyinshi ngayo mwakeneye kugira ngo ikintu kibe systematique. Noneho aho no tugonganira na interpretation y'ijambo systematique muri definition ya genocide. Igisubizo ntabwo tujya mu mpaka z'abacamanza tusubira kuri philosophy ya kiriya cyaha tukibaza se philosophy y'icyaha y'icyo cyaha yanditswe neza evuga iki ku ijambo systematique. Aho niho tujya muri definition ya Raphael yabivuga kirema muri article muri chapter ya 9 ati systematique ntabari ikintu ntabari ibyaha ngo bifuye kuba ngo kubera ko abantu barangana cyangwa ngo kubera intambara cyangwa ngo kubera ko abantu baje amakimbirane ati ni icyaha kiba cyabaye planifiye kirifite organisation ifite n'abayobozi bakomeye kuva hejuru bafite instruction zikomeye bafite n'ibintu bumvikanyeho uko bizakorwa. Nuko asobanura ijambo systematique. Nukuvuga ngo tusubire muri siyansi ya interpretation y'tegeko ryanditswe. Buriya ntabwo dukoresha strict interpretation gusa ahubwo methodology dukunze gukoresha muri interpretation z'amagambo akoreshwa mu manza mu gusobanura ibyaha dukoresha interpretation yitwa kubona cyangwa kugera kuri intent ku cyefuzo cy'abantu bandise iyo tegeko mu gihe bandikaga iyo tegeko. Ese abantu bandise iyo tegeko mu gihe bayandikaga ni iki kintu bari bafite mu mitwe yabo bari bagamije ko iri jambo dufitanyeho ikibazo ubu ko iri jambo rigomba gukoreshwa mu kugira ngo tumenye neza icyo bashakaga. Icyo gihe by the way iyo ni siyanse ikomeye cyane mu mategeko mpanabyaha. Interpretation y'amategeko ni siyanse ikomeye birabaje cyane dukunze kubigisha mu bantu bashaka gukora masters cyangwa PhD ariko ubundi tukomeye mu mategeko tukomeye tubigisha n'abana batangira amategeko babimenye. Iyo siyanse ya interpretation y'amategeko irakomeye cyane mu masomo ya droit. Iki kintu kugira ngo umenye neza intention icyo abantu banditse tegeko icyo gihe bari bafite mu mitwe yabo kugira ngo umenye amagambo bakoresheje muri iyo tegeko ugomba gusubira muri context bandikiyemo iyo tegeko. Iyo context tureba histoire tureba ibibazo byari bihari kubera buri tegeko riba rifite ikibazo specifically gisubiza mukanareba uko society muri rusange yumvaga icyo kibazo nuko cyakemuka. Icyo nicyo twita intention y'abantu bandise itegeko. Noneho iriya technique ya strict interpretation nayo n'ubu tuyikoresha ariko tubwira abanyeshuri cyangwa tunebutsa abashakashatsi ko iriya strict interpretation ifite ikibazo kubera ko uko imyaka igenda izamuka igenda ni nako abantu barushaho kwibagirwa ikibazo uko cyari kimeze mu gihe abantu bandikaga itegeko runaka. Therefore mbere yo gukoresha strict interpretation y'itegeko ko ryanditswe ugombye nanone kumenya neza icyo abantu banditse iriya tegeko bari bafite mu mitwe yabo mu gihe bari yandikaga. Uvuga ngo strict
interpretation y'etegeko ntaba ari methodology kamara okubwana inosa ayivuga noneho muti kuri ikibazo turi kuganiraho ibyo bintu bifite interpretation y'etegeko y'iriya convention ifite iyihe impact mu kugira ngo tumve iki kibazo turasubira kugira ngo tumenye ijambo systematique icyo rivuze muri iri tegeko nyine turasubira muri cyo kiriye kintu abantu bashaka kuvuga igihe bandikaga iri tegeko icyo bashaka kuvuga n'ijambo systematique muri definition ya genocide bashaka kuvuga ibyo Raphael umufilozofa w'icyaha cya genocide yari yamaze kwandika yari yamaze kumvisha abashinjacyaha n'abavoka icyo twita legal community nicyo bashakaga niyo intent yabo so no kuvuga ngo iri jambo systematique deja rifite explanation yayo kiya ku muntu utarasoma neza igitabo cya Lemken ukireka umuntu utazi philosophe ya genocide niwe wagire emaka ku kintu cyitwa planification n'icyaha cya genocide so dusubire no kuvuga ngo ntabwo wamenya ijambo systematique muri definition ya genocide kireka ugiye muri iriya source noneho numva ikibazo cya interpretation y'amategeko ntabwo nagerageje kukina numva bihagije tujye kuri tape ya kabiri nayo namaze kuyikomozaho ese ijambo genocide systematic destruction cyangwa ubwicanyi buri systematique ijambo systematique twa umuntu yaryumva kireka asomye iriya filozofe na ziriya manza aho naho ngira ngo maze kwasobanura so iyo definition ya genocide strict niko ari systematic ubwicanyi buri systematique bwana Inosa abanze nawe agende yewugure muri kiriye gitabo cya Lemken Raphael nabo tuzarushaho kumenya ya convention ya 51 ya sobanura cya genocide kuba tumva neza iriya convention ntabo muri article ya 3 naho basobanura icyaha cya genocide itangira ivuga ati ibikorwa bikurikira nibyo bizitwa genocide iyo convention no kuvuga ngo yari igamije gutanga liste y'ibikorwa ntabwo yari igamije gutanga meaning cyangwa essential definition y'icyaha cya genocide nayo mpamvu batajya muri ngo genocide n'ubu genocide atari ijambo ry'icyongereza cyangwa ry'igifaransa ntabwo babigiyemo impamvu nuko intention y'abantu banise area convention muri area article ya 3 ntabwo yari cyane gusobanura amagambo genocide cyo bivuze kubera ko yari imaze gusobanuka deja bo ikintu cyari gikomeye cyarebanzeho ni igikorwa aho nawo dusubira muri iriya filozofe kugira ngo umuntu abimenye na ziriya manza amenye ivyo nabyo ngira ngo gusobanura umuntu tugomba gukoresha urugero bwana Simeo nk'uwo umuntu akubajije ati definition ya Kambanda ni iyihe ukavuga ati Kambanda ni umugabo wigisha amategeko cyangwa ni umugabo w'umunyamategeko w'umunyarwanda none umuntu akaza bakubwira ati ariko wowe Simeo kuri yo muswa iyo ni definition ya Kambanda mu by'ukuri Simeo iyo definition utanze ni definition nziza kuri Kambanda ariko kireko umuntu amaze kumenya neza icyo umugabo bivuze ntabwo yamenya icyo uvuze kubera ko Kambanda ntabwo arangwa no kwigisha gusa definition ya Kambanda ni umuntu muzima ni umugabo afite amaraso
afite amazi mu mubiri, afite umubiri w'abuntu, afite muza bari abantu bize by'ubuganga bazi neza ibintu byose bikoze umubiri wacu. Ariko nabo utangira uvuga ngo Kambanda no muntu wo mugabo igitsina gabo afite amaraso, afite umubiri, afite bibi, afite metero zingahe, amina afite centimeters zingahe, afite ibiro kilograms zingahe, ntabwo bisubiramo. Ariko nabyo ni definition ya Kambanda. So muri mu mategeko dufite ukuntu defininga amagambo mu mategeko. Iyo tubanye ijambo rimwe rifata ibintu byinshi turarikoresha, noneho rikaba hariyo intangiriro ya interpretation, kubera ko itegeko tuvuga amagambo makeya ashoboka mu tegeko, ibisigaye tukabishakira nyine muri sense y'iri jambo mu gihe bakoraga iryo itegeko. Nako abantu bagomba kumva neza iri jambo systematique icyo rivuze muri iriya genocide n'ahantu muri iriya convention n'ahantu twabishakira. So ntabwo bivuze iyo bavuze systematique izo mpaka zose ushobora kugira kuri systematique, ku jambo systematique zikemurirwa muri iriya philosophe y'uriyo mugabo, kubera ko niwo gusa biri explique neza buri buhaji. Navuze nanone ko tunasubira mu maza, muri ziriya maza ziriya maza twasubiramo nanone ziriya zahanaga ibyaha byakorewe abayahudi. Ariko naho nshaka kuba abantu gukora attention kuri ziriya maza. Ubundi inkiko mpuzamahanga ibyemezo byazo ntabwo bihinduka itegeko. Ibyemezo by'inkiko mpuzamahanga cyangwa inkiko zishyizweho mu buryo butarambye cyangwa butazahoraho, cyangwa inkiko z'akarere ntabwo zikora itegeko. Ibyemezo byazo ntabwo bihinduka itegeko. No kuvuga ngo icyo ni ikintu tugomba gukorera attention ikomeye cyane mu gihe turi kuvuga ngo dusubire no mu manza ziriya. Ariko twibuke ko ibintu bivuzwe mu manza bene ziriya byemerewe ko twabikoresha mu buryo bwa persuasive, no kuvuga ngo kumvisha cyangwa kurushaho kumvikanisha ibyo tuba turi kuvuga. No kuvuga ngo nanone ziriya manza muri zema z'ibyaha byakorewe abayahudi kabone n'ubu iriye tegeko ryaritarandikwa, ariko kubera ko bakoresheje cyane iki kintu cyitwa genocide bakanagisobanura kurushaho, ngira ngo abanyamategeko bakunze kuzitabaza. Ariko nanone zo nta kintu gikomeye zitanga, kubera ko ibintu byose bivugwa muri ziriya manza kubirebana na genocide biri deja écrit, biri muri iriya philosophe y'itegeko y'uriyo mugabo. No kuvuga ikintu gikomeye cyane tugomba gusubiraho kugira ngo tugende turebe neza icyo aya magambo ari muri convention cyangwa muri definition ya genocide avuze. Ugombye ni ngombwa gusubira muri iki gitabo. Nayo mpamvu mugenzi wanjye Innocent waje gusobanura ikibazo cya planification ku buryo bwihariwe by'umwihariko yagombaga gukomoza kuri kiriya gitabo, kubera ko ntabwo byumvikana ko umuntu yadiskuta iki kibazo cya interpretation y'iriya convention, cyane ku ijambo ryitwa systematique. Ntabwo warisobanura uzunguruka muri iriya convention, ntabwo wabibonamo igisubizo. Ugombye gusubira muri philosophe yetegeko litwa riri yetegeko convention, ugombye gusubira muri philosophe yaryo, kubera ko negiye bandikaga riri yetegeko bari bafite iriya philosophe mbere yabo. Iriya yetegeko ni codification y'iriya philosophe y'uriya mugabo. Icyo cyari igice cya kabiri cy'ikiganiro Radio Ijwi rya Rubanda yagiranye na Professeur Charles Kambanda asobanura ku buryo burambuye philosophe ijyana n'icyaha cya genocide, anerekana ko bidashoboka ko habaho genocide idafite abayiteguye. Biracyaza. Iyi ni Radio Ijwi rya Rubanda.